ariko nagira mbabwire ngo ibyo abantu bibwira ngo Imana yarimbuye hari ahantu kubera ko ngo Imana ngo bayitutse ngo barayisebeje, ntago ariko bimeze, ahubwo bura n'ubuhanuzi bwasohoye. Reka dusome kuri aya magambo hano muri Bibiliya. Twari tumaze kubona amagambo avuga ngo izuba ngo rizijima n'ukwezi ngo ntikuzaka umwezi wako, kandi ngo n'inyenyeri zamanuka zigwe zivuye mu ijuru. Reka turebe hano nyuma ya saa sita z'ijoro wa mwijima warashize, maze ukwezi kuboneka ubwa mbere kuza gusa n'amaraso. Reka mbasuhuze kandi mbishimire mwebwe mwese abo duhuriye hano kuri uyu muyoboro, kuri icano. Imana ibaha umugisha. Hari haciyeho igihe ntarimo ndakora neza uko bikwiriye, ariko kubw'ubu bushake bw'Imana no kubw'ububashe bw'Imana nongeye nagarutse. Ntekereza ko noneho ndumva mfite byinshi byo kuganira namwe, byinshi, ariko ahubwo ikibazo ni umwanya. Ariko nzi neza ko uko Uwiteka azajya mbashisha n'ubundi tuzadukomeza tubane, nta gisibya, nta n'ikizongera kwitambika. Ndumva birantega zose ndimo ndahura nazo muri iyi minsi zisa nkaho zirimo zirarangira, kandi mumbabarire ko nari maze iminsi ntari kuboneka. Nizeye ko mumbabariye kandi n'Uwiteka nambashishe sinzongere kubura. Rero nkuko dusanzwe tubimenyereye, amazina yanjye ni Nshimiyimana Birudadi. Nsanzwe n'ubundi nkorera umurimo hano kuri uyu muyoboro. Niba ari ubwa mbere ugezeho, byakabaye byiza ugiye no mu bindi byigisho ukabireba, kugira ngo ubutaha tujye dukomeza tugendane kandi bigende neza. Reka rero mbere yuko dutangira tubanze dusenge. Data mwiza, mubyeyi dukunda kandi ukiranuka, twongeye kugushima no kuguhimbaza ko wabanye natwe n'uyu munsi uracyabanye natwe. Ntago dushidikanya ko uzakomeza no kubana natwe, icyubahiro n'ikibi cyawe. Ngaho ngwino ubane natwe muri iki kiganiro, uze utuyobore, Mwuka Wera bari we ubane n'imitima yacu ngo yigishe. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, turakoze, amen. Nshuti rero muvandimwe duhuriye hano, nejejwe no gukomeza kubana nawe mu buzima bwa gikristu, aho duhurira kuri uyu muyoboro tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye, ariko cyane cyane twibanda ku byerekeranye n'ibihe by'iyi minsi ya nyuma turimo, cyangwa se ku byerekeranye n'isohora ry'ubuhanuzi. Nicyo kintu tuba twibanzeho cyane kurenza ibindi byose. Niyo mpamvu uyu munsi tugiye kurebera hamwe amagambo dusanga muri Bibiliya y'ubuhanuzi. Tunasuzumira hamwe turebe ngo mbese aya magambo haba harimo yasohoye cyangwa se ntarasohora. Uyu munsi ndifuza ko turi buze guhurira muri Matayo 24. Matayo 24. Uyu munsi ndakoresha Bibiliya, dore ngingira ngo murimo murayibona. Matayo 24. Turahera ku murongo wa mbere. Katwumva uko havuga. Hafite titiri ivuga ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Haleluya. Ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu ndetse no kugaruka kwande kwa Yesu Kristo. Ese kugaruka kwa Yesu Kristo bizaba bimeze bite? Nuwuhe murongo Imana yatanze? Niki Imana yabivuzeho? Na yahe makuru Imana yatanze? Nibihe bimenyetso Imana yaduhaye byerekana ko nituramuka tubibonye tuzamenya ko kugaruka kwa Yesu Kristo kwegereje? Reka tujye mbere dusome turebe. 24. Yesu asohoka mu rusengero, Akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, Ntimureba ibi byose? Ndababwira ukuri yuko hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Ngo aba n'abigishwa bashatse kumwereka imyubakire y'urusengero, ukuntu urusengero rwari rwubatse neza, ukuntu urusengero rwari rwubakishijwe amazahabu, ukuntu urusengero rwari rutatse rurimbishijwe. Ariko ngo Yesu arababwira ati, Ntimurebe ibi byose? Ndababwiza ukuri yuko nta na kimwe kizigera gisigara kitajugunywe hasi. Aya mabuye mubona meza yose azasenyagurika, ibi bihome byose mureba bizasenyagurika, nta na kimwe kizasigara kitajugunywe hasi. Ku murongo wa 3, yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kukuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe? Haleluya. Umve amagambo nakunze. Yesu
yababwiye mu kivunge mu bantu benshi yuko ngo Yerusalemu izasenyuka. Ariko abigishwa ngo babonye Yesu yiherereye ari ku musozi wa Elayono, barangije ngo baramusanga, baramubaza bwihishwa ngo tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe ni ikihe? Maze Yesu ngo arangije arababwira, abwira uko bizagenda. Nshuti muvandimwe, ni kangahe ujya ufata umwanya wo kubana n'Imana mu rwiherero? Ni kangahe ujya ufata umwanya wo kubana n'Imana mu ibanga? Ni kangahe ujya ufata umwanya wo kubaza Imana amabanga ahishwe kugira ngo igihushurire ariko bitari muri rusange? Abigishwa basanze Yesu biherereye, niko umurongo tubwiye ngo yicaye ku musozi wa Elayono. Abigishwa baza ahari biherereye, baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe? Ku murongo wa 4 Yesu yabasubije ngo iki? Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira ubayobya. Haleluya! Mwirinde hatagira ubayobya. Muri iyi minsi ya nyuma ibishuka abantu ni byinshi, ibibateshura ni byinshi, ibibakura ku murongo ni byinshi, ibituma abantu bareka ibyo bari barimo ni byinshi. Ariko Yesu yarabwiye ngo mwirinde hatagira ugenza gute? Ubayobya. 5, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Ntabyo mwumva ibyo ngibyo ngo muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Iby'intambara turabyumva, Uburusiya ndetse na biriya bihugu barimo bararwana, Israel na biriya bihugu barimo bararwana. Iby'Uburusiya na Ukraine murabizi, izo ni intambara tubona. Palestina na Israel, izo ni intambara tubona. Yewe ngo tuzumva n'impuha zazo. Impuha zo twebwe nk'abanyarwanda kenshi turabyumva cyane kurenza nuko ntekereza ko abandi bashobora kuba babyumva. Ibyo Yesu yabivuze ngo nimuramuka mubona bibaye, mukabyumva mukanabireba, muzamenye ko ari ibimenyetso mbahaye yuko hari ikizaba kigiye kuba. Hanyuma ngo mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaragenza gute? Izaba itaraza. Yesu arabwiye ngo nimuramuka mubonye ibyo mwirinde, ntimuhagarike imitima, mukomeze mwizere kuko bitazabura kuba, ariko ntago imperuka izaba ibaye, ahubwo imperuka izaba igiye kuba. Hanyuma reka dukomeze twumve. 7, ishyanga rizatera irindi shyanga. Ntabyo mubona? Ubwami n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Ngo hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Ubuse mbabwire ngo hazabaho inzara ntago mubizi. Inzara mwe murayizi. Ahari wenda ibishyitsi nabyo turabizi binakomeye, ndetse n'ikimenyimenyi hano turabifite, turaje turabireba mu kanya mu gitabo cy'intambara ikomeye, turebe ngo si ibintu koko byarabaye. Intambara zo twarazibonye, ariko si ibishyitsi bisoza ubuhanuzi iyi mitingito, mu yandi magambo yaba yarabaye. Ngo n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo aya magambo yumve neza, ngo ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Uko byagenda kose, uko waba ubikora kose, urumva ko ibyanditswe bitubwiye ko ibi nituramuka tubibonye rizaba ari itangiriro ryo kuramukwa, ngo kizaba ari igihe cyo gutangira kubona ibikomeye noneho biri imbere. Iyo tuvuze ngo itangiriro ryo kuramukwa, biba bishatse kugaragaza yuko umubyeyi igihe cyo kubyara kigeze. None baratubwiye ngo igihe muzabona intambara, mukumva impuha zazo, mukabona ibishyitsi hamwe na hamwe, mukabona inzara, muzitegure kuko kizaba ari igihe kidasanzwe, kibihe bidasanzwe ubwoko bw'Imana bugiye kwinjiramo. Yesu Kristo azaba yenda kugaruka. None ikibazo mfite, ese imyiteguro yawe igeze hehe? Inzara turayibona, izuba ririmo riraka mu buryo budasanzwe, amayogi arimo arumiraho imbuto, ariko abantu ntago bashaka kubireba, abantu ntago bashaka kubyumva, ahubwo baracyakomeje kuvuga ngo ejo ni heza, ejo ni heza, ejo ni heza. Yesu yatanze ubutumwa, aravuga ngo nimuramuka mubonye ibyo muzitegure ko kizaba ari igihe cyo kuramukwa. Reka twihute, ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe. Mwabyumvise?
ngo igihe ibyo bizaba birimo biraba, inama zo kugambana nibwo zizakorwa, kuko nibwo amaleta azavuga ngo mureke dukore ibishoboka byose kugira ngo ubukungu bwongere buzahuke. Icyo gihe bazaba bavuga ibyo ngibyo, ubwo nibwo bazavuga bati kugira ngo ubukungu buzahuke nimureke dushyireho umunsi umwe wo kuruhuka, kugira ngo indi minsi yose uko ari 6 abantu bakore, ahubwo turuhukire ku munsi umwe, aho kugira ngo bamwe bajye baruhuka ku wa gatanu, abandi baruhuke ku isabato, abandi baruhuke ku cyumweru. Uko n'ukwangiza umwanya, mureke dushyireho umunsi umwe. ngo ubwo nibwo inama zizakorwa zo kugambana. Mwabyumvise? Igihe intambara zizaba ziri kuba, igihe tuzabona inzara, igihe tuzumva ibishyitsi, kazaba kabaye. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahura izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana bangane, n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Ibi se nabyo ntabyo uzi? Wowe turimo turaganira, urabizi ibyo mu muryango wawe, nanjye nzi ibyanjye, n'abandi bazi ibyabo. Ariko nawe urabizi ko urukundo rwamaze kuba ikintu kidasanzwe, kugeza ubwo umubyeyi abyara umwana akamwijishura akajugunya, kugeza ubwo umugabo cyangwa umugore afata uwo bashakanye agakizaho ijosi. ngo kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzagenza gute? Ruzakonja. Ese ibi ngibi ntabyo ubona? Kandi Yesu yaravuze ngo nimuramuka mubonye ibyo ngibyo, muzamenye ko ari igihe cy'uko ngiye kugaruka. Ariko abantu imyiteguro bayirambitse hasi, ntacyo bashaka gukora. ngo maze uko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Haleluya. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo bo buhamye bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera kigenze gute? Ize. Ibi turi gukora byo kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami, nabyo ni kimwe mu bimenyetso byerekana yuko imperuka iri hafi. Kuko Yesu yaravuze ngo igihe abantu bazabashishikariye kubwiriza, igihe muzabona ubutumwa buvugwa hirya no hino, igihe muzabona amaransevuwa yamanitswe, igihe muzabona amabafure arimo arangurura ku misozi, muzamenye ko ari kwiteguza abantu, kandi muzamenye ko igihe cyo kugaruka kwanjye kizaba cyegereje. Ibyo yarabivuze. Mbese nawe ntabyo ujya ubona? 15 Ariko ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere. Icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungiye ku misozi, n'uzaba ari hejuru y'inzu ye kuzamanuka ngo atware ku bintu byo mu nzu ye, n'uzaba ari mu mirima ye kuzasubira imuhira ngo azane umwenda we. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano. Namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazaba mu mezi y'imbeho cyangwa ku masabato cyangwa ku isabato. Haleluya. Ibyanditswe biratubwiye ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere. ngo nimuramuka mubonye ibyo ngibyo, uzaba ari hejuru y'inzu ntazahirahire ngo amanuke ngo asubire mu nzu, azahita ahungira ku misozi. Uzaba ari mu murima ntazasubira inyuma, uzaba ari ahandi hose aramenya azakiza ubugingo bwe. None muri iyi minsi abantu barakira amagambo y'ukuri, abantu barakira amagambo y'imbuzi, bakabona ko ibyo Bibiliya ivuga ari ukuri, bakabona ko ibyo ijambo ry'Imana rivuga ari ukuri, ariko bakinangira, bagakomeza kwizirika ku byejo, bagakomeza kumera gutyo. Ariko iherezo igihe kigiye kugera, abantu bamere nk'abo muri Yerusalemu. Abantu ngo muri Yerusalemu babonye ibimenyetso, babona ingabo za Roma zihagaze aho ngaho, banga guhunga. Ababibonye ngo barahunze, ariko ngo abanze guhunga, ibyababayeho ni ishyano riragatsindwa ntirikatugereho. Ariko abantu barimo barabona ibyanditswe byera, bakanga kugira icyo bakora. Barimo barabona ijambo ry'Imana ribabwira, bakanga kumva icyo rivuga. Barimo barabona ibimenyetso bisohora, bakanga guhinduka. Abantu banze guhinduka burundu kugeza ubwo bakomeje kwinangira. Ariko umva nkubwire, umunyarwanda yaravuze ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kugenza gute? Ntiyanze no kubona. Ubyange cyangwa ubyemere bizaza. Kandi nuramuka ubaye utihannye, nanjye nintihana tuzarimbuka. Ariko Imana yatubwira ngo nimuhindukira mukihana, nduwo kwizerwa kandi nzababarira. Iyo ni Imana yabivuze. None nshuti yanjye, mbese urashaka ko dupfira mu byaha? Mbese urashaka ko tuguma muri iyi si imeze gutya? Ntibikabe. Reka dukomeze dusome
24 kuko abita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Dore mbibabwiye bitaraba, nuko niba babwira bati dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere, kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Aho intumbi iri hose niho n'inkongoro ziteranira. 29 ariko hanyuma y'umubabaro wo kuri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima, n'ukwezi nikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Haleluya. Ndagira ngo wumve ayo magambo ngo uwo mwanya ukwezi kuzijima, ngo ntikuzava umwezi wako, n'izuba rizijima, n'inyenyeri zizagwa. Ahubwo ikibazo umuntu yakibaza, mbese dutegereze ko ukwezi kuzijima kuzaba amaraso ngo dutegereze ko inyenyeri zizagwa, cyangwa dutegereze ko izuba rizijima ngo twemere ko kugaruka kwa Yesu kwegereje, cyangwa ibi ngibi byarabaye? Reka twihuse dufate igitabo cyitwa Intambara Ikomeye, turahera kuri paji ya 222. Intambara Ikomeye, paji ya 222, twumve icyo hatubwira. Ibimenyetso byagaragaye mbere y'itangira ry'ikinyejana cya 19 mu rwego rwo gusohora k'ubu buhanuzi mu mwaka w'1755. Aya magambo ndagira muyumve neza. Ngibi ibimenyetso byagaragaye mu myaka y'1755, ngo nibwo ibi bimenyetso byagaragaye. Ibimenyetso byagaragaye ni ibihe? Habayeho umutingito w'isi ukomeye bikabije utarigeze ubaho. Nubwo uwo mutingito uzwi ku izina ry'umutingito w'Lisbonne wageze ku gice kinini cy'umugabane w'Uburayi, Afurika ndetse na Amerika, wumvikanye kandi i Greenland mu burengerazuba bw'Ubuhinde, ku kirwa cya Madeira muri Norvege, muri Swede, mu Bwongereza no muri Irlande. Wakwiriye ahantu hafite ubuso buruta kilometero kare miliyoni 10. Muri Afurika uwo mutingito wabaye mwinshi cyane nko mu Burayi. Umugabane munini w'umujyi wa Alger muri Algeria warasenyutse, kandi umudugudu muto wari hafi cyane ya Maroc wari utuwe n'abantu bari hagati y'ibihumbi 8 n'10 wararigise urazimangatana burundu. Ndaje mumva aya magambo. Uyu mutingito wamenyekanye ku izina rya Lisbonne, ngo wabayeho mu myaka y'1755, ngo warabaye uba umutingito ukomeye kugeza ubwo uyu mujyi wari wegera hitwa Morocco, ngo warazimangatanye, ngo wari utuwe hagati y'abantu ibihumbi 8 n'ibihumbi 10. Ibaze kugira ngo umutingito ube umujyi urigite burundu zimangatane ku ikarita y'isi. Ntago byoroshye. Yesu agiye kugaruka ariko abantu barasinziriye. Ibaze ubuhanuzi bwo muri Matayo 24, ubwa mbere tutangiye kubona ko bwasuye mu cya 755. Reka dukomeze dusome twihute twumve. Ngo hanyuma inyandiko yakomeza tubwira ngo wari utuwe n'abantu bari hagati y'ibihumbi 8 n'10, wararigise urazimangatana burundu. Umuraba ukomeye wegereye inkengero za Espanye na Afurika, maze urengera imijyi, bityo wangiza byinshi cyane. Uyu ni umutingito wabaye tubwiwe, kandi Yesu aratubwiye ngo hazabaho ibishyitsi. Ibyo ni imitingito. Hazabaho intambara, ibyo turabizi ko ziriho. Ngo hazabaho impuha zazo, ibyo turabizi ko biriho. Ariko ikibazo gikomeye abantu ntago dushaka kumva. Ako muzingo biroroshye. Igihe cyaraturangiranye. Imana ntako itakoze ngo ituburire, ariko abantu bakomeje kwinangira. Indwara z'ibyorezo sinazo mubona. Ubu tuvuga ko urugero muri iyi minsi abantu bamaze iminsi barimo bumva ko muri Amerika Los Angeles hahiye. Bamwe bakavuga bati impamvu Imana yahatwitse ni ukubera ko uriya mugore yihakanye yuko yihakanye ko Imana ntacyo yakufashije abantu bari guhabwa ibihembo. Ngira ngo mwabonye amavideo acicikana. Iriya video mwabonye uriya mugore arimo aravuga barimo baratanga ibihembo, maze ibihembo batangaga igice cya mbere kirangiye, uriya mugore aravuga ngo mureke turebe abantu bashimiwe cyane. Ubwa mbere nibwo yavuze ngo abantu ba mbere bashimiwe, babonye abantu 11 bashimira, ni casting and cruise. Ubwo ni abantu batoranyije abakinnyi n'amatsinda y'abakinnyi ba filime. Abo nibo abantu babonye abantu 11 bashimira. Uwa kabiri
ngo ni umubyeyi w'umumama. Nabwo abantu bashimiye ba nyina, abakinnyi bahawe ibihembo bashimiye ba nyina abantu batatu. Ageze ku Mana aravanga Imana nayo ngo yitwa ngo yaremye ijuru n'isi, ngo yabonye zeru nta muntu wayishimiye. Ariko arenzaho amagambo avuga ngo nta gitangaje muri uyu mujyi utarangwamo Imana. Kuba abantu batarashimiye Imana ngo nta gitangaje ngo muri uyu mujyi. Ariko nagira ngo mbabwire ngo ibyo abantu bibwira ngo Imana yarimbuye hari ahantu kubera ko ngo Imana ngo bayitutse, ngo barayisebeje, ntago ariko bimeze. Ahubwo bura n'ubuhanuzi bwasohoye. Burya Imana yashaka gusohoza ubuhanuzi, kandi uko byagenda kose, icyo Imana yavuze uko byagenda kose, wabyanga wabyemera, bitinde bitebuke kirasohora. Reka turebe ko ubuhanuzi bwa rusengero gushya kuri mujyi wo muri Amerika byaba hari ahantu byavuzwe. Igitabo cyitwa mu minsi y'imperuka kuri page ya 73 hari titire ngo Chicago na Los Angeles. Kadusome ibishobora kuzaba vuba bidatinze kuri Chicago no mu yindi mijyi minini nabyo byanyuze imbere yanjye. Uko ubugome bwarushagaho kugwira, niko n'imbaraga z'uburinzi bw'Imana zagendaga zikurwaho, maze habaho imiyaga irimbura n'imiraba, inyubako zasenywe n'umuriro maze zigushwa n'imitingito. Iyi ni Los Angeles. Hafite titire ivuga ngo Chicago na Los Angeles. Hanyuma hashize igihe runaka ibyo bibaye, neretswe iby'inyubako nabonye muri Chicago, zimwe abantu bacu basabwe gutanga inkunga zo kubaka, zo kuzubaka. Burya kurimbuka kwazo kwabereye abantu bacu isomo ribaburira kudashora cyane imitungo yabo muri Chicago cyangwa mu wundi mujyi, uretse igihe Imana igennye kandi igaca inzira ndetse igashyiraho uburyo bwo kubaka cyangwa kugura igihe ari ngombwa. Ndagira ngo mwumve ko aya magambo yagaragaye mu 1906. Mu 1906 nibwo ibyo gushya kwa Los Angeles byagiye hagaragara. Ariko abantu nago barimo barumva neza aho ibintu biri kwerekeza. Ngira ngo kubana mukurikira amakuru mwabonye ko no mu Bushinwa hari ubundi mujyi watangiye gushya. Ntago tuzi ko bizarangira, ahari wenda Ubushinwa rwabo bwatabara hafi bukazimya, gusa hose ndabona ibyanditswe byabivugaho. Ariko Los Angeles za Chicago ibyo byarahanuwe ko hagomba gutwika n'umuriro. Abantu rero kugira ngo Satani yebye abantu ari kuvuga ngo Imana hatwitse ngo kubera ngo uriya mugore ngo wasebeje Imana. No, ni ihanura ry'ubuhanuzi nubwo byaba ariyo mpamvu, ariko ni ikimenyetso cyerekana ko ubuhanuzi bwamaze kugera ku musozo. Burimo burasohora uko bwije nuko bukeye. Reka twihuse turebe. Reka dusome kuri aya magambo. Hano muri Bibiliya twari tumaze kubona amagambo avuga ngo izuba ngo rizijima n'ukwezi ngo ntikuzaka umwezi wako, kandi ngo n'inyenyeri zamanuka zigwe zivuye mu ijuru. Reka turebe hano kuri page ya 223 hari amagambo kugasubika kabiri ngo nyuma y'imyaka 25 ibyo bibaye bya bindi by'umutingito, nibwo habonetse ikindi kimenyetso cyavuzwe n'ubuhanuzi, ari cyo kwijima kw'izuba n'ukwezi. Icyatumye kandi icyo kimenyetso kirushaho gutangaza nuko igihe cyo gusohora kwacyo kwari kwaravuzwe neza. Mu kiganiro umukiza yagiranye n'abigishwa be ku musozi wa Yereno, amaze kuvuga iby'igihe cy'akaga itorero ry'Imana rizanyuramo, ariyo myaka 1600 y'itotezwa ryakozwe n'ubupapa, nyamara akaba yarasezeranye icyo gihe cy'umubabaro kizagirwa kigufi. Byatumye avuga ibyagombaga kuzabanziriza kugaruka kwe, kandi avuga n'igihe ibimenyetso bya mbere byagombaga kubonekera. Ariko muri iyo minsi hanyuma y'uwo mubabaro, izuba rizijima n'ukwezi nikuzava umwezi wako. Iyo minsi cyangwa imyaka 1260 yarangiye mu mwaka w'1980. Ibise mwari mubizi, ya myaka ya gihanuzi 1260 yarangiye mu 1798. Itoteza byasanze itoteza ryasaga n'iryahagaze mu myaka nka 25 mbere yaho, nk'uko Kristo yabivuze. Nyuma y'iryo totezwa izuba rigomba kwijima. Ubuhanuzi bwasohoye kuwa 19 Gicurasi 1780. Umunsi w'umwijima kuwa 19 Gicurasi 1780 wabaye amayobera, ndetse
uba igitangaza kitigeze kubaho. Umwijima utabona uko usobanura wakwiriye ijuru ryose n'ikirere cy'igihugu cy'Ubwongereza bushya. Umuntu wabibonye wabaga muri leta ya Massachusetts avuga iby'uwo mwijima muri aya magambo: mu gitondo izuba ryarashe, umucyo uratangaza, ariko mu kanya gato ririjima. Ibicu byaramanutse byegera hasi, maze biturukamo umwijima uteye ubwoba. Ibyo bicu bimaze kugaragara, imirabyo yahise irabya, inkuba zirakubita, maze hagwa imvura nkeya. Ahagana saa 3 za mu gitondo bya bicu byaragarutse, maze ibintu bihindura isura, maze isi, ibitare, ibiti, inyubako, amazi ndetse n'abantu bahindurwa n'umucyo utunguranye utari uwo ku isi. Hashize iminota mike, igicu kijimye kiremereye cyatwikiriye ikirere cyose uretse umucyo muke cyane wagaragaraga imuhero, kandi hari hijimye nk'uko biba bimeze nka saa 3 z'ijoro mu gihe cy'impeshyi. Ubwoba, guhagarika umutima ndetse no gutangara byarushagaho kuzura intekerezo z'abantu. Abagore bahagarara ku miryango y'inzu bakitegereza icyo kirere kijimye. Abagabo bahise bataha bava mu mirimo bakoreraga mu mirima. Ababaji bahagarika imirimo yabo, abacuruzi nabo biba bityo, ndetse abacuzi nabo babityo ndetse n'abacuruzi. Amashuri yahise afunga, abanyeshuri barataha, maze abana biruka bahinda imishyitsi bajya iwabo. Abari mu nzira bagenda bahagaze mu mazu yari hafi yabo. Buri muntu wese yaribazaga ati, ni iki kigiye kuba? Byasaga naho umuyaga ukaze ugiye kwisuka mu gihugu, cyangwa nkaho ari umunsi w'iherezo rya byose. Ndagira ngo mwumve aya magambo. Nkuko mubyumvise, ikimenyetso cyo kwijima kw'izuba cyabaye mu mwaka w'1780. None uyu munsi 2024, kandi biko Yesu yavuze ngo ibyo nimuramuka muyibonye muzamenye ko ari itangiro ryo kuramukwa. Ubwo nibwo bazabagambanira. Mpora mbabwira ngo inama zo kutugambanira zirimo zirakorwa rwihishwa mukagira ngo n'urwenya rwanjye. Ntago ariko bimeze. Igihe cyaraturangiranye, ahubwo wowe nkurikiye urabura iki ngo ufate imyanzuro wiyegurira Imana? Mbese uracyashaka guhangana? Uracyagundagurana n'ijambo ry'Imana kandi umva ibyo rivuze ari ukuri? Reka twihute. Kugasubika ari kuri paji ya 124 karavuga ngo, nubwo ku isaha ya saa 3 z'ijoro ijoro ukwezi kwabonetse kuzuye, ni kwari gufite imbaraga na nke zo kwirukana umwijima wari umeze nk'igicu cy'urupfu. Nyuma ya saa 6 z'ijoro wa mwijima warashize, maze ukwezi kuboneka ubwa mbere kuza gusa n'amaraso. Ku itariki ya 19 Gicurasi mu 1780 mu mateka, iyo tariki yiswe umunsi w'umwijima guhera mu gihe cya Mose. No kuvuga ngo mu gihe nkuko twebonye 19 za Gicurasi 1780 ngo izuba ryanze kwaka, habaho umwijima. Noneho igihe uwo munsi urangiriye, mu ijoro ry'uwo munsi nibwo ukwezi kwatse gusa n'amaraso. Mbese uracyagundagurana n'ibyanditswe byera? Ibyanditswe byera birabisobanura neza. Bibiliya ngiyi itubwiye ko byagenze, itubwiye ko ubuhanuzi bwamaze gusohora, itweretse ko ibintu byamaze kujya ku murongo. Ibi ngibi ni ibimenyetso Yesu yaduhaye atubwira ngo nituramuka tuyibone tuzamenye ko igihe cyegereje. Ariko abantu ngo haracyari igihe, ngo mureke ngo dukore ngo tugire gutya. Igihe kizaza ryari se? Urakizi wowe? Reka ngo sabe kugira ngo Imana ibane natwe, itugirire neza, idufashe, iduhe kwitegura, kuko tumaze kubona ko igihe cyadushenye kandi cyaraturangiranye koko. Igisigaye ni kimwe, ni itangazwa ry'iteko ry'icyumweru. Ku bantu mugerageza gusoma, mwabonye ko naryo bamaze kurisinyira. Igisigaye ni ukuritangaza. Mbese kwizera kwawe kungana gute? Ugeze he witandukanye n'ibyakubuza gutaha ijuru? Ugeze he witandukanye n'ibyatuma ijuru ritakureba neza? Reka ngusabere kugira ngo ari wowe ari nanjye, Mwuka Wera dusanga tuganirize, ijuru ritumanukire, agakiza kawe muri twebwe, twiziture tuve kuri ibyandi byose byatuzigaga, maze duseme Mwuka Wera tumanukire, kandi ijambo ry'Imana rikomeze kudusaba kugira ngo n'abatuye badusorome imbuto nziza. Ariko ikiruta byose, amazina yacu yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Nibyo ngusabira nanjye nsabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data mwiza, Imana yera kandi ikiranuka, uruwera icyubahiro n'ikibi cyawe. Ijambo rye ritweretse ko ubuhanuzi bwamaze gusohora. Ndakwinginze kugira ngo duhe kugira imyiteguro ikwiriye,
uturinde kujenjeka, uduhe guhunga nk'uko ab'i Yerusalemu babonye ko Yerusalemu igoswe, abumvishe bakumvira bagahita bahunga. Natwe duhe kubigenza gutyo, duhe guhunga icyaha gisa nacyo, kandi duhe gushaka ubwishingizi muri wowe. Tugirire neza, ari jye n'umuvandimwe, agakiza kawe kabe muri twebwe. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, turakoze. Amen.